bakunzi bashimwe amashirakinyoma turabashuhuje turi ku cyumweru ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2022 umwaka w'ibihumbi 2022 nkuko twabibijeje rero mu nkuru yacu y'ubushize twabwiye ko dukomeza kubakurikiranira amakuru twari twabatangarije amakuru ajyanye n'imirwano y'ejo twayakurikiranye twasanze inkuru impamo koko n'imirwano yatangiye ejo saa 11:05 ubwo ingabo za FRN ku buryo butunguranye zateye ibirindiro by'ingabo za RDF ibyo birindiro bikaba byari biherereye mu mpinga ya za Nyanzare ni mu kagari ka Ruhinga umurenge wa Nyabimata akarere ka Nyaruguru nibwo aho ni mu ntara y'amajyepfo mu masaha 11:05 ingabo za FRN zagabye ibitero kuri ibyo birindiro bya RDF biri mu mpinga ya Nyanzare aho bakaba ari mu kagari ka Ruhinga ni mu murenge wa Nyabimata. RDF itangira kumva urufaya rw'amasasu ruyisutweho n'ingabo za FRN bararwanye imirwano yamaze umwanya utari mutoya kugeza ubwo ingabo za RDF zabashije zimwe kwiruka izindi zibasha kugenda zikurura inkomere. Ababonye RDF mu kwirukanka mu makuru twabashije kubona nuko yakoraga imirambo n'inkomere. Uwavuganye n'umusirikare umwe wa RDF yemeza ko uwo musirikare yavuze ati nizambwa ni ijambo yakoresheje ngo nizambwa za FRN ziturasheho zitwiciye abasirikari babiri. Ariko tugerageje kuvugana n'umusirikari umwe wo muri FRN twabashije kubona aremeza yuko bahise bahatsinda inkotanyi za RDF zigera kuri 5 n'inkomere nyinshi atatubwiye umubare batubwira ko birutse amasigamana n'inkomere zimwe batabashije kuzijyana bagarutse kuzifata nyuma. Avuga ati twakomeje kubabwira ko RDF batakiriza amarembo bahindutse amarembera namwe mwaziboneye uburyo muri uyu mugoroba birukanka amasigamana. Ayo ni namagambo y'uwo musirikare umwe wa FRN tumubajije ni ku ruhande rwa FRN yatubwiye ko nta kibazo bagize. Aravuga ati ibijyanye n'imirwano mwabaza umuvugizi wungirije wa FRN Steven Tambula ati niwaho amakuru arambuye atari ko icyo nkwijeje nuko inkotanyi turazikosoye muri uyu mugoroba abaturage bazibonye zirukanka amasigamana ati ku buryo n'imirambo yose zitabashije kuyitwara. No kuvuga rero abaturage babashe kubona iyo mirambo ibiri nyamara FRN yemeza yuko hari indi mirambo yatakaye ahangaha kuko FRN yemeza ko imirambo 5 yahise igwa aho ngaho ingabo 5 za RDF. Ikigaragara rero nuko iki gitero kibaye cya mbere muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022 nta mirwano yarakunze kumvikana muri kwezi kwa mbere mu ntare kuva ku bunani kugeza ubu kuva ku itariki ya mbere kugeza ejo ku itariki ya 8 nta mirwano yari yatangiye. Ariko uwo musirikare wa FRN yakomeje avuga ko yari intangiriro bashaka gutangira muri uyu mwaka. Avuga ati tuzarwana kugeza kariya gatsiko zirangabo z'agatsiko ingabo z'ubwoko bumwe ingabo z'umunyagitugu zivuye kwizima. Ati ni ngombwa ko leta y'igitugu yemera gushyikirana n'abatavuga rumwe nayo bose yabyanga ikazabura byose nk'ingata imenya. Ayo ni amagambo yakoreshejwe n'uwo musirikare. Abanyarwandakazi tukaba tukomeza gukurikirana ibimo kubera hariya muri kariya gace k'amajyepfo ariko kandi tubwira abaturage abaturiye uduce tw'imirwano kujya bigengesera igihe habaye imirwano bakirinda kwegera aho ingabo zombi zihanganiye. Ikindi kandi ntibagomba kwemera umuntu wese ugomba kubashuka ngo agire icyo bamufasha mu bikorwa by'imirwano y'abantu barimo kurwana bakoresha intwaro barize iby'imirwano y'amahoro utarabyiza aho kubatwaza ibikoresho ukagera hirwa birimo kubera aho kujya kubafasha guhangana n'undi ruhande. Ibyo bigomba gukorwa n'abasirikari ubirengaho. Twiringira yuko ubutabera igihe mu gihe gikwiye buzabimubaza kuko ibyo bifatwa nk'ibyaha by'intambara. Ibyo tubivugiye kimugeze kumva igihe ingabo za FRN zambukiraga mu ikiyaga cya Kivu zigahinguka za Nyamasheke. Mwumvishe abatangabuhamya ku maradiyo mpuzamahanga nk'ijwi rya Amerika ndetse na BBC bavuga umugabo umwe wavugaga ati inkotanyi zatujyanye RDF yatujyanye ngo tujye kwifasha kurwanya FRN iturasaho ati afanda batubwira ngo aba bantu ngo
barasa barimo kuturasa bari mu biti ntitwabashobora ngo ndatumiza indege abayo izabakuramo. Nk'uwo muturage RDF yari mujyanye, abaturage bari bajyanye kumara iki mu masasu nta ntwaro bafite, ko ibyo bikorwa bigomba gukorwa n'abahanganye, abasivili batagomba gushorwa mu mirwano. Shema abashaki n'amakuru tubakurikirana ibyo hariya, ariko tubwira abaturage bahaturiye kutemera gushorwa mu mirwano, bareke impande zihanganye kuko nizo zize ibya gisirikari. Ikindi kandi abaturage dufite amakuru ko abaturage bakomeje gushorwa mu marondo mu duce tuberamo imirwano. Ntabwo abaturage bo barinda igisirikari cyo cyagombye kurinda abaturage. Mukomere rero bakunzi bashene amashira kinyoma. Ayo makuru niyo twabashije kubona ko imirwano yatangiye saa 11:05 z'umugoroba ejo ku itariki 8 z'ukwezi kwa mbere, ibera mu birindo bya RDF byari biri ahitwa mu mpinga ya Nyanzare, mu kagari ka Ruhinga, aho ni mu murenge wa Nyabimata mu karere ka Nyaruguru, intara y'Amajyepfo, aho FRN yatunguye RDF itangira kuyirasaho ku buryo butunguranye. Bararwana igihe kitari gito ko barwanya iminota hafi 40, barwanya tugera kuri 40. RDF itibirindiro iriruka, ibasha babonye ko yahunganye, yabashije gukura imirambo 2 n'inkomere, ariko uyu musirikare wa FRN avuga ko hari indi mirambo batabashije guhungana. Tubakurikirane rero yura muri kariya karere, tuvuga tuti bakunzi bashene amashira kinyoma, tuzabagezaho amakuru aturutse ku isoko, kandi amakuru twabashije gukorera ubucukumbuzi n'ubushakashatsi, twabashije gukorera itoza, ndetse twabashije kwifashisha abantu bacu cyangwa se abaturage twizewe baba babonye ibyabereye. Yarishene yanyu amashira kinyoma, turabifuriza gukomeza kugira icyumweru cyiza, kandi twifuriza no kuzatangira icyumweru gitaha neza cy'ejo, kuko ejo ni kuwa mbere. Turifuza rero kuzagira icyumweru gihire. Yarishene yanyu amashira kinyoma, mukomere bakunzi bacu, tuzajya tubagezaho amakuru aturutse ku isoko. Mucumitira kw'ikimane gakinga zigamaganya amaguru y'ababisha. Ndi kubi ndegera kuba ntambara niyo noze ikirere dushoye hejuru kubanguka. Ni wowe bwato butwambutsa twese, seneri defereni ikomera yemwe basare, udatinya umuvumba nimusoze turutahe, muri abagabo. Rimwe na rumwe kwa za rubanda, aho abaruvuka bose batezeho amakiriro. Impundu n'izanyu kobera Rwanda, ntusarare zeneri defere, ntwari twagutabaye Rwanda, komera ntusarare. Nasubije amaso inyuma maze nibuka bose bazize iki, ko batacumuye, bazize yuko ari abanyarwanda, twe dusigara dute kandi turi abanyarwanda. Twabaye impeye nyarukuduhuze, twabuze byose nk'ingati imenye. Impundu n'izanyu kobera Rwanda, ntusarare zeneri defere, ntwari twagutabaye Rwanda, komera ntusarare. Amagayu w'inkarago ategenda naniwe, umutera nzuzi mu babo ati ndazikabije. Ndosi zisi simba zitahura u Rwanda, ndota n'izindi zisimba zimanika. Haguruke fereni, haguruka n'umuheto, cumu n'ingaba baruvuka bazabigutwaza ubohoza uru Rwanda.
yehe yehe abiwacu muraho bari ku rugamba abiwanyu turaho yehe yehe abiwacu muraho nimurwanire gutsinda abiwanyu turaho Kibuye na Gisenyi nimufatane munda Ruhengeri na Byumba nimuhuze urugwiro yehe yehe abiwacu muraho bari ku rugamba abiwanyu turaho Umutora na Kibungo nimuturane intango Kigali na Gitarama nimutuze turambutse yehe yehe abiwacu muraho bari ku rugamba abiwanyu turaho Kigali ngari Butare nimutarame turaje Gikongoro Cyangugu tuhashinze ibirindiro ntwari tubohoza uru Rwanda yehe yehe abiwacu muraho bari ku rugamba abiwanyu turaho yehe yehe abiwacu muraho nimurwanire gutsinda abiwanyu turaho